Ikaze kuri mwese nanone turabakunda turabakiriye mu Kwizera Yesu TV Clément Bajyamahe tugarutse tubabwira ko tubishimira kandi uko muzwereka ko tubana muri commentaire ndetse n'uburyo bigana mu sharinga bikagirira imibare yose mu bamubibona tuba tubona ko mubana natwe ibihe byiza kuri mwese ari ibibazo bigenda bigaragara tujye kuganiraho n'umutumirwa wacu twabatumiririye uyu munsi isi ya none iri kugenda ihura n'ibibazo bitandukanye ariko ugasanga bimwe birashingira ku myemerere igenda sana none igaruka ku buzima bwite n'imikorere ya muntu cyangwa y'abantu tujye kuvuga ku kintu mukunda guhura nacyo cyangwa dukunda kubona hirya no hino umukristo mu bucuruzi bahagaze ate muri rya jambo ryitwa ngo guhora akiranuka mu gato na kanini twabatumiriye mboni nyibuka Alphonse subwa mbere mu mubonye no mubyeyi no mupapa w'umudamu ndetse n'umwana mwiza w'umukobwa twakwakiriye nanone muri Kwizera Yesu TV muzehe bwana mboni nyibuka Alphonse muraho neza muraho cyane bwana Bajyamahe tubaye ikaze mu Kwizera Yesu TV murakoze cyane kongera kudutumira ngo tubane namwe ndashimira ubuyobozi bw'iyi TV ndetse by'umwihariko nawe uba wagize umutwaro kugira ngo dutumire tuze tuganire n'abanyarwanda n'isi yose n'abakristo n'abandi banyamadini batandukanye kugira ngo twubake umuryango nyarwanda uboneye murakoze kuntumira imana ibaho umugisha murakoze cyane mboni nyibuka ni ihembo ni uyawe ufite ihembo ni ku mukristo mu bucuruzi haragenda havugwa hagenda hagaragara ko ubucuruzi buragutse kandi abantu bose bemerewe gucuruza ariko twagaruka ku kitwa gukiranuka ugasanga abakirisitu abantu bemeye ko batazajya babesha cyangwa bakoresha ukuri cyane cyangwa se bemera ko bagomba kuvuga ukuri mu bucuruzi hakavugwamo ibinyoma byo gushashariza ngo iki kintu ni cyiza yenda cyarabaye expired iki kintu ni cyiza gifite umumerere kandi yenda cyaranambye iki kintu ni cyiza yenda cyaratinze muri firigo kigapfiramo wowe ugashaka ngo ucyungukeho kuko uzi ko ugiye kugihomba ugasanga harimo kuvuga ibiciro bitari byo naranguye gutya yenda ateko aranguye ariko ashaka kunguka menshi kuri wowe umukristo mu bucuruzi uramubona gute muri ibyo byose maze kuvuga bigenda byibazwa hanyuma ubihuze n'ibikorwa by'ubucuruzi ndetse nubwo buryo bwo kuba yakiranuka urakoze cyane Bajyamahe iki kibazo ntabwo ari wowe nyine ukibaza si n'abanyarwanda bonyine bakibaza ahantu hose iki kibazo kiribazwa kandi kukibonera igisubizo n'ingorabahizi ariko n'igisubizo kirahari kuko igisubizo kiri mu biganza by'ababikora kubihuza rero n'ubukristo ni iki buriya njyewe hari ikintu ntajya nemera abantu ntibazigire tubipfa nk'uko nanjye utabyemera nk'uko ntabyemera ntago njya mbipfa nawe ubundi mbere y'uko umuntu aba umukristo ni umuntu iwacu rero ubwo tuziranye mbere y'uko umuntu aba umukristo yabanje kuba umuntu aba n'umunyarwanda buriya Bajyamahe umuntu atabashije kubanza kuba umunyarwanda mwiza muzima wuje indangagaciro z'ubunyarwanda ntiyaba umukristo ushatse kuvuga ko se umuntu uje indagaciro z'ubunyarwanda ari wa mukristo wenyine muri abantu mu bihugu byose biri ku isi kucyuvuga umunyarwanda ntuvugenda indagaciro za kimuntu kucyuvuga ubunyarwanda umunyarwanda niwe uje umunyarwanda ari wa mukristo mwiza kubera iki icyo nagiye nari mbanje guhera hano hafi hano baravuga ngo ijya kuresha ihera ku rugo ubwo nari mpereye mu Rwanda wenda kandi nawe umuco hanini nzi kuruta indi mico y'abanyamahanga ndi kuri icyo ngicyo rero iyo uri umunyarwanda kubeshya kirazira kwiba kirazira amanyanga kirazira noneho izo kirazira rero tukahita tujya mu bukristo bikahita bigaruka bikaba icyaha
Za kirazira z'umuco nyarwanda iyo zigeze mu muco w'idini zihinduka icyaha. Ubwo rero icyo ushaka kubihuza ni iki? Ubundi utabashije kwirinda za kirazira, ntubashe kwirinda bya byaha, ntabwo uburi umukristo, uburi umunyedini gusa cyangwa se uburi umuyoboke w'idini. Kuko iyo wabashije kurinda indangagaciro za kinyarwanda cyangwa se z'ubunyarwanda cyangwa se indangagaciro nyarwanda, ukaba uba mu rusengero rusengeramo urwarirwo rwose, bigufasha kuba umukristo muzima. Iyo rero watakaje indangagaciro z'ubunyarwanda, nubwo indangagaciro z'ubukristo ntazubufite. Niyo mpamvu rero n'imirimo yose uzakora nk'iby'abandi bose bakora batakirijwe, ntabwo uzaba uri umukristo, ahubwo uzaba uri umunyedini cyangwa se uri inshuti y'idini runaka. Niyo waba uribamo ufitemo imirimo ifite izina riremereye, yakabaye icyitegererezo, ntabwo uba uri umukristo. Kuko kuba umukristo ni iki? Kuba umukristo ni ukuba uwa Kristo. Kristo rero kubeshya arabizira, kwiba waba wibishije umunzani, waba ukoze mu mufuka, waba wibishije amagambo buryo amagambo cyo zinisa amagambo buryo ubwiye umuntu ngo iyi telefone yakorewe mu Rwanda ni karite ya mbere kandi ari inshinwa, umuntu akayigura azi ko ari inyarwanda, azi ko ari karite ya mbere, ugasanga ni karite wenda y'igihumbi n'ijana na cumi na rimwe muri karite z'abashinwa, kuko ariyo soko bafite hano mu Rwanda izo babasha kugurisha ahangaha nkayitwara. Ubunyibye unyibishije amagambo binoroshye, n'ubwesikura binoroshye, icyo cyo n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda aragihanira. Urakoze cyane. None mbona inyibuka ibibazo abantu bibaza, natwe twibaza mu itangazamakuru cyangwa se ni mu baturage, abantu bagana amadini n'amatorero atandukanye ya gikirisitu kandi kwiyongera iki kintu cyitwa ngo kirisitu, kuki bigaruka ngo baba rukore b'abantu ntibariba bazamura ibiciro, avuga ibiciro bitari byo, ugasanga mu munzani yagabanyijeho akantu aho kugira ngo umunzani utangire hakwiye, utangiriye inyuma ho gatoya. Ibi bintu wowe ubibona ute iyo ugiye hariya? Hari ibyo ubona kwanza wowe ubwawe urabibona? Ndabibona kandi cyane, harimo n'ababikora tuziranye. Icyo mbona abantu bakwiye kumenya ni batandukanye mu Kristo n'umuntu uba mu idini. Ni abakristo ariko barasenga, ni abadiyakoni, ni abaririmbyi, ni abayoboke mu madini atandukanye n'amatorero atandukanye. Ni abashumba, pastoro, abashumba gutyo barabikora. Niba ubibona babikora, ati ngo bamwe babashumba ngo bazitandukanye mu Kristo n'uw'idini, ariko bo bita bavuga ko ari abakirisitu, kandi abakirisitu ntibagomba kwiba no gutera ibyo bipindi no kugabanya iminzani. Dok bata ntibakwiye kurangwa n'ubwo bujura bugaragara mu bucuruzi bw'ibintu bimwe ku bindi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Kristo yahamagaye benshi ariko hitaba bake. Abitabye rero ni bande? Ni abemeye indangagaciro za Gikristo, ni bakeya rero. Kandi abahamagawe ni benshi, kandi abahamagawe bose bari mu rusengero, ariko bose siko bitabye. Kuba rero dufitemo abantu abo nabo, nibo Bibiliya yita ko ari intaza zo mu nzu y'Imana. Muri izo ntaza rero uzabasanga bicaye ku ruhimbi bambaye imisaraba, uzabasanga mu rusengero bambaye amabaji bakora protokole, uzabasanga ku ruhimbi baririmba bafite mikorofone, uzabasanga mu mirimo banakora n'ibikorwa bikomeye mu mirimo y'itorero. Banibombareka cyane rwose. Ariko Kristo we yabivuze neza, yaravuze ngo abo bose bahamagawe muzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto rero bira ni izihe? Wa muntu we ujya mu isoko cyangwa se mu iduka ahantu ari hose agakora bya bindi wangaragarije mbere, ntabwo uriya muntu ari umukristo. Ni intaza yo kugira ngo, kandi aba bantu rero ntabwo ari abanone, ntabwo babayeho none,
na Pahuro yigeze ahura n'ibibazo mu rugendo rw'ivugabutumwa agendana n'abantu azi ngo ni abakristo gihe kimara ngo naraye muhengeri inkugi yamenekeho ndi mu mazi agenda avuga ariko aravuga ngo ibi byose byatewe na bene data b'indyarya mu yandi magambo rero izo ni indyarya ziri mu itorero ntabwo ari abakristo nunamubona ntazagutera igihe kuko nguwo ntabwo ami bw'Imana ateze agikora ibintu nk'ibyo ngibyo none se kubagaragara ari bo benshi se kuko buri abantu benshi tuvuga bavuza cyane mu Rwanda abantu benshi mu Rwanda bagaragara nk'abantu nyine bafite amadini bayobotse njye nta munyarwanda udafite idini ahubwo anase njye nta munyarwanda udafite idini asengeramo n'ujya gureye mu bucuruzi bwinshi mu masoko mu maduka mu bajya mu kurangura hanze y'igihugu abaranguza hanze y'igihugu abajya kuzana ibingi imyaka mu cyaru hariya mirima abagize gutoma cooperative ngabo mu buryo bumwe kubundi ngabo mu bamotari bose n'ubucuruzi ngabo mu mabisi mu ahantu hose umuntu azi ko akorera injiza amafaranga banje gukoresha ubwo buryo yari benshi abakristo gwa rabakiriho abakristo barahari niho nakubwiye kuko biravuga ngo Yesu yahamagaye benshi hitaba bakeye muri ba bake rero nta nubwo ukunda kugaragara bagaragara batese kandi umubare munini uba wabazibiye batabasha kugaragara cyane warijanditse ariko barahari kuko ntabwo ndi buze guca iteka nkuvuge ngo abacuruzi bose n'abajura bibisha iminzani bibisha amagambo bibisha iki harimo n'ukubwiza ukuri twavuza benshi twavuza benshi muri ba bakiriro barimo barahari noneho ubwo dore inama natanga abantu nibahitemo ikintu giteye gutya nibareke kuba abayoboke b'idini nibahitemo kuba abayoboke b'ijambo ry'Imana nibahitamo kuba abayoboke b'ijambo ry'Imana bazakora iby'Imana ishima iby'Imana ishima rero niki nibusanye na bya bindi bakora kwa bwa buryo bacamo bajya kwibaturage iby'Imana ishima iby'ijambo ry'Imana rishima nibyo bituma bakiranuka yego okay urakoze none ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wakiriye Kristo umwami n'umukiza ngingo bwe asabwa ategekwa n'ijambo bukiranuka ku gato na kanini none ubona gute ubwo bukiranutsi burimo nicyo navuze ubukiranutsi burahari ariko impamvu utagaragara cyane ko buri ikibi cyose ikibi kigaragara kuruta icyiza ariko umugisha tugira nuko ikibi kitajya gitsinda icyiza abakiranutsi barahari babikiranukaho ariko ni bake niyo mpamvu batahita bagaragara ababikora rero bikahita bigaragara nuko icya mbere baba bakoze ikibi cya kabiri ni benshi none ubujura nk'ubwo niba bukorwa neza bugakorwa bamara gukorwa abantu igihugu kikibwira ngo gifite abantu bajya mu madini n'abantu beza nta bujura bakora nta matekiniki bakora nta bintu nk'ibyo urumva haba imyizerere no kubona abantu bafite mu gihugu urabona ufite abantu bagendera mu kuri ntabwo byashoboka ntabwo bakoresha ukuri ntabwo byashoboka ko wabona abantu bose erega biroroshye urugero Yesu ntiyahamagaye ntiyaturanyije intumwa 12 ariko Yuda ntiyaricanye nawe rero reka ngira ikintu kimwe mbwira abantu baduteze amatwi banatureba buriya ahantu uzasanga abantu 12 bicaye byanze bikunze Yuda barimo muri bo ubwo rero mbona nyibo ntuzane Yuda muri izi afere kubera ko Yuda ari kuri misiyo y'Imana ko yasoje ubwandu bw'Imana ushaka kuvuga ni yatubereye imfashanyigisho ko abantu bashobora kuba bicaranye tubabona ko bose ari abakristo ariko muri bo harimo igitotsi igitotsi nicyo navuze icya Yuda muntu umwe wari kuzibona gutya ziri muri misiyo yari kuvuga ngo dore abantu bera b'Imana ngaba baratambutse ariko Yuda yari arimo niyo mpamvu yo mu itorero n'aba Yuda barimo ibaze rero n'uhora itorero rifite abantu 1500 harimo ba Yuda bangahe kora imibare umbwire harimo ba Yuda bangahe niba muri 12 harimo Yuda umwe mu 1500 harimo ba Yuda bangahe imibare turaza kuyikora nyuma ariko ni benshi aho tugiyemo twasanga ahubwo Yuda bari mu bantu 12 ba Yuda baba benshi kubera kubona ibikorwa bikorwa n'ibikorwa n'abantu benshi hanyuma ibi bintu birazamo ibibazo byinshi umuntu wa none reka mvuga akantu gatoya ubundi buriya kuba
umukristo niho navuze gato ntago bitana n'indangagaciro z'ubunyarwanda indangagaciro z'ubunyarwanda tuzivoma hehe bwa mbere tuzivoma mu muryango iwacu hari ahantu hatatu umuntu ashobora kuvoma indangagaciro kuko impamvu bivuze twavuga ngo mu muryango ugasanga uyu musa n'umuntu utagira umuryango kandi wamureba ugasanga afite indangagaciro wakwibaza ngo kuki adafite umuryango kandi akafite indangagaciro dore impamvu aha mbere ni mu muryango aha kabiri ni mu madini n'amatoro dusengeramo kuko nawo ni umuryango aha gatatu ni hahandi dukora ubuzima bwa buri munsi kuko nawo ni umuryango kuko niba uri umunyamakuru ufite ihuriro ry'abanyamakuru ugize ibyiza babana nawe wagira ibyago bakagutabara uwo ni umuryango aho hantu rero ko ari hatatu umuntu avoma indangagaciro ubucu amukirisitu n'ubucuruzi none se ubwo abakirisitu niba bakora ubucuruzi kugira ngo babeho ariko bikorana n'amanyanga yo gutekinika gutyo ukabona harimo ibintu byo buriganya bujura n'ubukintu nk'ubwo bwose bwo butiriganya kandi umuwakirisitu agomba kuba akiranuka mu gato na kanini harakorwa iki rero kugira ngo ubu buzima bwa gikirisitu mu bucuruzi bugaruke ikintu gikwiye gukorwa kuko buri wese buri cyumweru afite cyangwa se ari ugisenga kwa gatanu ari usenga kwa gatandatu ari usenga ku cyumweru umuntu wese arasenga kandi abwirwa ijambo ry'Imana dore ikintu gikwiriye umuntu nareba icyo akora n'ingororano ateze nyuma y'akazi akora niba wiba kandi ukaba no mu rusengero kandi tukaba twivuga ko twizeye ko tuzaragwa ubugingo buhoraho mbese uri umujuru uzaragwa ubugingo buhoraho ahubwo ntibishoboka icyo waba wibisha icyo ari cyo cyose kuko amafaranga bavuga ko uwiba ikimasa angana n'uwiba igi cyangwa se uwibye igi abangana n'uwibye ikimasa kandi ugereranyije igi ry'inkoko ritapima n'amagarama 500 n'ikimasa gipima ibiro 500 n'ibintu bitandukanye ariko imbere y'Imana abantu bombi barangana uwiba rero ari uburyo bwose wacamo ukiba nta ngororano z'abera utegereje aho gukyo utegereje no kuzarimbuka icyaba cyiza rero nuko umuntu akwiye gutekereza iherezo ryazagira nyuma y'ubucuruzi arimo gukora hanyuma yego abacuruzi se ubona barabyigishijwe nabandi barabyigishije aba bakristo bajya mu bucuruzi kandi ni benshi bakabarangwa n'iki kintu kiri mu bwurugo bw'ubujura bw'esco ubucuruzi bwo buvuze igiciro by'ubucuruzi n'ubisha amagambo njyewe nk'umunyamakuru nigiye ngiramo nkavuga ko nabigisha cyane by'amaturo baba bari gutekinika ibintu bisa n'ubujura n'ubundi kubera ko babemeza abantu gutanga amafaranga ariko yenda aho tuhareke tubavuze baravuga ngo tugaraje amaturo yabo ariko tujye mu bucuruzi muri rusange hose buri wese uburyo acuruzamo babikomoraho bahora bajya mu nzu y'Imana babyigishijwe n'abapagani basanzemo ni kamera zo mu miryango y'iwabo ubwo bukerikeri byabubona byaravuye ibyo byombi uvuze birashoboka ariko kimwe cyo abanyarwanda baravuze ngo mbwire inshuti yawe ndakubwira uwuriwe uyu munsi niba uba mwitsinda ry'abanyamakuru bakora inkuru z'ibinyoma akaba arizo nshuti ugira uyu munsi wa none ntuzikora ariko ejo uzazikora za nshuti zizaguhindura aho iyo ni inzira ya mbere umuntu ashobora kuba yarakuyemo izo ngeso mbi mu nshuti ze icya kabiri hari abantu bavuka mu miryango isa n'ifite izo karande mu biganiro byabo mu bikorwa byabo bumva ko bashobora kugira icyo bifuza hari uko banyuze mu nzira y'ikinyoma ibyo rero byose ari ku iherezo ry'umuntu aba yibeshya kuko nuko ubucuruzi n'ose abakorera ubucuruzi butiba ugira ngo barakenye ntibatera imbere yego banateye n'imbere kuruta n'abakora ubucuruzi bwiba ahubwo nuko hari n'akandi kantu najya nkubwira ko kugira umutima wo kutanyurwa umuntu ngo yo donc kandi uwo muntu nawe nta bukristo afite kuko ahora areba ngo bagema yageze kuri iki yewe sindahigeraho namutanze mu bucuruzi cyangwa nje musanga ndashaka kutwanga umufate ibyo ngibyo bikamugusha mu mutego
wo guhemuka. Ucuruzi cya mbere bakwiye kugira umutima unyurwa. Bwa kabiri bakimika ubukristo butagize ikindi kintu buvange huko umukristo muzima azahabwa ingororano z'abera abiyoberanya n'indyarya umurage wabo n'umuriro utazima. Rero icyo nabasaba icya mbere mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda kirazira kubeshya no kwiba no guhemuka undi muntu mu ndangagaciro za gikristo kwiba no guhemuka ni icyaha kandi wa ari ukoze kinini ari n'ukoze gato bose imbere y'Imana barangana. None se mboni nyibo none abakristo se bari cyo bucuruzi ni bari ko bucuruzi kugira ngo badakomeza guhemuka niba bigaragara ko ari benshi babikora ako kazi k'ubucuruzi mu buryo umwe ku bundi buri wese icyo acuruza aho gikura hose ura buryo igicara ka tekinike buryo ari bwiba ari bwunguke ari bwire gute gucuruza naba bakora ibintu byo kudoda bose n'ubucuruzi kuko araza akaguca amafaranga ariko aziko arengejeho ayo murengera agomba kunguka mu menshi en fait buri wese icyo nguka ku bundi babirekeze oya ni babikore ahubwo babinoze kubinoza nuko kubinoza rero ugiye kubigisha ko babinoza bakunguka cyane yego uko babinoza ubundi se ninde muntu muri mu babikora ninde wi uvana umukiriya mu rugo iwe umukiriya ntaza musanga hariya aba yazanywe n'iki se nta telecommande afite ngo yamuyowengwa mugeziwe ni Imana yamuza ubundi umukiriya uje ni umugisha uvuye ku Mana nibakiranuke ku Mana no ku bantu Imana izabasukira umugisha mu mugisha Imana izabasukira nuwo abakiriya bitari ibyo rero barimo barakorera ubusa nase ugira ngo niyo werega wanakwiba ukagira ku rwego ugaca no kuri wundi ukamudepansa wundi watangiye imbere yawe ariko turebe umuntu abo mu Kristo kubera iki ateze ingororano z'imirimo y'Imana urabaheziye inama rero ikibazo shoti bakunze mudukurikiye iyi topic ushobora kuyumva ukagira ngo ni mikino reba aho ngaho ukorera aho ujya aho bamukorana mu bucuruzi hose abantu benshi babokamadini n'amatora atandukanye kandi bitwa ko bakiriye Kristo kandi Kristo ntiyemera ubwo bukerekeri bw'ubujura ububandi kubisha amagambo ibipindi kuzamura guhinduranya ibyo iyo minzani n'ibintu byinshi mukora abajya mu mahanga kurangura no kuranguza ni byinshi ntabwo ari urwenya rero mubarebe mumenye ko abantu bazima bazaje bizerwa cyangwa bakaba bizerwa nabaye twagira ngo bagire inama icyo bakora uyu mukristo mu bucuruzi mutuma adakiranuka nkuko Kristo abisaba inama nabaha no gukiranuka kanini na gatoya kandi ikindi kintu nyirango mbabwire mu kinyarwanda bacu umugani ngo aho kwica gitera nakwica ikibi mutera umuntu umeze gutyo wabikoreye umuntu namubona mu rusengero yaraje gukizwa ntashobora gukizwa kuko ikintu gitatuma adakizwa azavuga ati ntago nakizwa nka runaka aho kugira ngo nkizwe nka runaka nzabyihorera uwo muntu rero aramutse narimbuka azaba arimbuwe na wa mucuruzi bivuga ngo rero na wa mucuruzi urumutegereje no kurimbuka kubera iki yabaye intandaro kurimbuka kwa wa muntu ahubwo nibakuru ubucuruzi buboneye bukurira abantu kuri Kristo umuntu naza kukugurira umubwira ati ishati rero nayiranguye amafaranga naya ndayisha buriya bagema uziko niyo waba iranguye igiceri cya 50 ukamata giye nayiranguye igiceri cya 50 ariko nutampa 10,000 ntabwo nyiguha icyo giye nta bujura bwaba bubayemo nuyitanga kubera ko nakugwije umutima ukuri urayampa wumva cyangwa umutima wawe uboneye ninaheraho nkubwiriza ubutumwa ushingiye ukuri naguhaye uzabwumva vuba uzabwakira ninkuye buri nzira kuri Kristo uzahura uvuga ngo icyitegererezo cyanjye mu kwizera nibagemahe ariko numbwira ko yiranguye 9,500 ayo ushakamo ari 10,000 kugira ngo uke 500 nanjye nkaba mfite amakuru cyangwa se ntayafite yani ari amafaranga nifitiye nkavuga ngo ndaguha 9,000 mu kandi kanya ukayakira ejo nkakubona mu rusengero nzava ko nta bukristo ufite rero niduharanire kuba icyitegererezo cy'abizera no mu mirimo yacu y'ubucuruzi kugira ngo nicyo nangiye kuvuga kugira ngo ubucuruzi bwacu bube inzira yo kuyoba inzira cyangwa se bibe umuyoboro wivuga butumwa kuko bagemahe ivuga butumwa uyu munsi dukeneye ivuga butumwa ry'ibikorwa kuruta ivuga butumwa ry'amagambo iyo wicaye mu iduka rero bazi ko ari kwa murukuri bakabuna utiva
bakita guhindura izina bakwita pasteur cyangwa uri mu isoko ahantu hariho hose ukorera cyangwa ujya hanze cyangwa ujya hanze noneho rero niyo ukora ubwa bucuruzi ariko wiba abantu bahora bakuryanira inzara ntago ukiba cyitegererezo rero kandi cyo Kristo adusaba ni ukuba cyitegererezo cy'abizera ku ngeso zacu ku mirimo yacu kuri buri kantaka ariko kose kumwizerwa harakoze Alphonse mbone nyibuka nange ndi Clement bagembahe twari ku nsanganyamatsiko ivuga uko mu Kristo n'ubucuruzi kugira ngo turebe gukiranuka bimeze bite mwabyumvise na murabiza aho mukorera mbashimire ndagushimiye cyane kuba witabiriye ubutumire kugira ngo utange nararibonye yawe n'imboni yawe ku mu Kristo n'ubucuruzi twagushimiye ko wongeye kwitabira ubutumire bwacu mu kwizera Yesu TV bagembahe murakoze kongera kuntumira kandi mbizeze ko igihe cyose muzumva hari umusanzu wanjye natanga kugira ngo ivuga butumwa rikorwe neza ndahari nzabafasha uko nzaba nshoboye uko ari kose mu mbaraga zanjye nzabafasha kandi nsabe n'abantu bazaza kurikira kino kiganiro bazagikurikire bitonze kandi mu kugikurikira umuntu ajya gikurikira ibyo arimo kumva ajya bihuza n'ubuzima abayemo namara kubihuza n'ubuzima abayemo anabuhuze n'iherezo ry'ubuzima bwe Imana ibahe umugisha rero kandi ibakomereza amaboko mwakoze cyane mwakoze nawe mwakoze mwese kubana natwe turabakunda ibihe byose kuko muduhora ku mutima kandi natwe tuzi ko tubahora ku mutima ciao ciao muri wese areba ibibazo biba biri aho masoko n'ahandi hatandukanye kandi mugirane n'inama umuntu ujya gutubura abantu gutya abahenda biba mujye munabagirana inama murakoze cyane ibihe byiza kuri mwese naho butaho Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi